30 bamaze mu kazu niyo yaguzajije ko nabimenye ko ngo banabafunze ariko umuntu araje abantu subize se bundi ko tari wabimbwiye wari wabimije mwafunzwe hakanya gato yego cyangwa hoye ni cyumba anete murava nayo kwiteguriramo nacyo nakigezeho usibye nibyo ariko igitangaje nabonye nabonye nk'abahungu bari bambara bishop gafaranga bambarira kuri bariko yahari imbega ya sare yagomba kubera mu bukwe bariko kuri bariko umuntu type agakuramo agasigana box kuri bariko ugeze kuvuga ngo Sabe na Chita bari mu babutashye Yes, reka nizere ko mumeze neza badukurikiye twizere ko muri amahoro turi inyamata turi eh atari kuri Paris aha ni he mu buhungiro uko cyombo ne inyamata ra Paris hotel country club ese wa mugabo kansuza abasekirite kuri country club ya na Paris Nyamata nabona kwa kuri reception umuhungu uri mu bukwe nako ni umugabo bwa bishop gafaranga bitwa mucyo n'uyu mbona wa mafime ari bari kumwe uyu wazimya nka telefone yanyuwe ninde amuntu so here yaho ngaho ndumeze nze kare buri tangiye gusuza abantu bari mu bukwe Na reka negushyira abantu mu rujijo tubasobanurire gato nubwo nzi ko benshi babibonyeho gato wari mu bukwe bwa Bishop Gafaranga akanya tuganira ubukwe buracyari kuba kuri hano so howe shishi tabona ubukwe bwa Bishop Gafaranga na Aneti Murava subiramo neza iyo nteruro so howe shishi tabona mu bukwe bwa Bishop Gafaranga na Aneti Murava nabwira arakubwiye mugari wa doctor tuzose doctor eh doctor yaduhamagaye yamurebye eh wayinyarwanda yamurebye abantu badukurikiye nabo bamumenye urumva yamamagaye ari yo ni inyamata mukandi kanya ari uretse bagiye guhamagara polisi none se naje cyari birimo ubu bukwe bwa Bishop Gafaranga sibye Chita na Sabe babutashye nibo banyamakuru bonyine bo kubara inkuru z'ubu bukwe nagiye mbona abantu bashyira utu video hanze nabonye nka Clement avuga ati DC irahababereye nubwo gufata amashusho bigoye iri mu bukwe gande bwa Bishop na Anet igihari ni kimwe ubukwe bwa Bishop Gafaranga na Anet Murava ni ubukwe umutekano wabwo uri ku rwego rwo hejuru wakajijwe vuga neza kuko ni ubukwe urabera ahantu hamwe sare yabereyemo dote nayo sare irabera mu rusengero sare yabereye mu rusengero nayo iraberamo reception icyo nabasha guhamya ni kimwe nabonye muri dote hari abantu mbarwa batagera mu ijana uba muri dote wo hone njiyemo se njiye muri sare njyaho byabereye ariko babahagurukiye ni cyumba anete murava nayo kwiteguriramo nacyo nakigezeho usibye nibyo nabatashye ubukwe haba ku ruhande rwa Gafaranga urwa neti icyumba anete murava yari kwiteguriramo nacyo bakigezeho agiciriye ntakirabuswe rwose ye nawe se wamubonye namubonye hanyuma se ko nzi ko kamera yawe ari ryo jisho ryawe rya kabiri
uyu munsi byakugendekeye bite muvandi ko mbona amashusho uhagaze noneho n'ubusa urumva abantu ariko rutu screenshot umuntu agiye afata ariko igihe ari ni kimwe ubukwe bwatashye urumva barigenje bro ubukwe bwatashye bwanabaye abatabyizeraga babyizere mpamvu nari mvuze bari bagenzi bacu uko twahuriranye ndi kwirukanwa shisha itabona baretse gato abanyamakuru bubaretse ubwo ndabajyaho nyuma ubwo nabwo urambwira impamvu wenda ubameshoninze ahubwo njyewe ndashaka kwiriya amazina yandi wavuze tubwire neza utatugize udasuhuza abantu utaninira utavuga ngo ndasuhuza hari ukuntu uyu muntu afitanye nawe akabazo abamiba yinyuza hirya mucyo ni muntu ki mu bukwe bw'agafaranga mwagonganiye he byagenze bite urumva uko bagafaranga no kwe bw'umustari bishop gafaranga munyarwenya umushabitsi motivation speaker sibyo ngibyo byose ubwo tumuzeho cyane afaranga n'umukozi w'Imana ubwo nibyo n'umuhanzi ibyo nibyo twita motivation speaking kubera ko na namanya bushoboza afite yuko yigeze yigatayoroshe sibyo kuba yabaye muri ADPR akaza kubivamo uhanye bwe yagiye atanga ku Sim TV n'ahandi hatandukanye ariko hejuru y'ibyo byo kuba ari umuhanzi akaba umushabitsi akaba umukomediye akaba utunganya filme mbega ni umuntu we n'imyidagaduro ni mawe ni nk'uko we na Anet Murava agiye kumera Anet Murava nawe ni umuramyi twahure mu nsengero zitandukanye yaje kuramya no guhimbaza Imana ni inshuti y'akadasohoka y'abantu baba mu myidagaduro ngira ngo bababonye invitation y'ubukwe bwabo hari ababanje kutabyizera ariko nyine yari n'uko ubukwe bwatashye nange ndimo Garnet Murava nabonaga invitation rwose ari wari ward yego rero ubu bukwe bwa Bishop Gafaranga Garnet Murava bwari ubukwe nubwo atari igiteranye nubwo atari concert nubwo atari casting ya film muso gafaranga yategura nubwo utagombaga kuburamo itangazamakuru cyangwa n'abapaparazzi barimo nawe arimo nanjye sasa rero uyu munsi nabonye wemeye nazindutse yarubika nitabiriye ubukwe bwa Bishop Gafaranga Anet Murava yego nditegura nibwo bwa mbere mu mateka narinda ibikoresho byose birimo umuriro mvuga ni aha hantu wahagera iki kintu wakiteguye kuva kuwa kane nyine ibaze ubundi biragoye ko wabona umuntu ukoresha kamera ufite amabatiri arenze atatu izo batiri zose zikaba zuzuye ziri full kandi n'ubundi wakoze n'amabuye ya mikrofone nayo akaba yuzuye ukava no mu rugo ufite titre uvuga uti ubukwe bwiza bwa Bishop Gafaranga Anet Murava ariko nyine byazemo kidobya amashusho ntabwo twayabonye impamvu tutayabonye ni iyi ngiyi nubwo aribyo twarabutswe nibyo twumvishije ndetse nibyo twavuye tubonye nuko nari nkubwiye ko mu kanya ari ubukwe bwabereye muri sale itarimo abantu barenze 80 ku mpande zombi aho ngaho rero wageze muri audience buretse kurengaho ugeze kuvuga ngo Sabe na Chita bari mu babutashye abandi bantu bazwi mu myidagaduro nabahe ese kuki abo ngabo wabameshoninze nuko aribo bakunda gukorana ibiganiro cyangwa nuko aribo banyamakuru gusa bari bahari bimeze bite nibona rabutswe mu bantu abashije kumenya urumva abantu 80 biragoye ko wahita uvuga ngo ni runaka na runaka kubera ko nta bantu bake mu by'ukuri pe muretse gato rero kurengaho uyu mutekano wakajijwe gutya numvise bimwe mu biganiro byakozwe hari aho bavuze ko ngo hari harimo n'amalisti byaba ari byo ubu bukwe invitation zatanzwe zavugaga ko uhawe invitation agomba kuza yitwaje invitation cyo ni icya mbere kubera ko invitation zagiye hanze kandi n'abantu bashobora kugira kuzipirata urumva nanjye navuze ni
byanga byakunda ngo mu gushaka ukuntu chaka invitation mfite abafite banje gukora ibintu bya printing and design yumva nyine nanye ninjiye buka nk'umuntu watsinze cyaha ko rugiye gukora urupapuro mbimbo ego aya makuru azadukoraho ariko nabyo nakoze urumva byari bitekerezo gusa mu gutekerezwa ko bavuga gati hari ndubona umunyamakuru runaka nanaka yanga byakunda ndi bukore rero hakozwe amalisti muri ubu bukwe amalisti akaba yari kuri reception ya hotel ubuka bwabereye muri kuri floor ya kane muri sare yitwa ijabo na iyi sare yacuwemo kare nkuko nabikubwiye igice kimwe bitoro kiberamo dote kiri gitegurwa nk'iri buberemo reception ndetse n'urusengero kuko n'ibyo byabereye hamwe no kwifotoza byabereye hariya kwa nakunda hamwe nashidikanya ko baramutse bahavuye hari risk yuko abantu bafite amafoto kandi ikintu batifuza ko kijya hanze cyane n'ubukwe bwagizwe privé ayo niyo mpamvu hakozwe ayo mariste kugira ngo hinjire abantu bazwi neza n'abakameramani babafotoye bya bintu tugira ngo uri inshuti yanjye nabo ku liste bari bariho banazindutse twahagereye mu gihe cyenda kuba nkahari iki wowe rero se wanyuze kugira ngo ugeraho hose ku liste zaje wahageze reka turashaka kumenya igihe wahagereye impapuro eshatu za duplicate ariko se waraye yo amuno noneho urumva umusaza muri iyi listi nabizi ko Bishop Gafaranga yakunda kuvuga ko dukwiye gukunda Bishop Gafaranga nyine ukwahe yakora amakosa ibiri kuvuga ko yataye umugore n'ibindi bitandukanye nitumutera amabuye ahubwo tukamukunda nyine uko nguko ari abo twari turi kumwe yewe n'abasekirite baho ngaho kuri iyo hoteli n'abahakora batise ko ubu bukwe ari ubwo umusitari ukabugiye kubera ahantu hatoya bite amatamatama bati hari ukuntu byagenze n'ahantu hambere umuhungu yabaga abandi bati ni ubukwe butunguye abantu batari kumvikanaho neza niyo mpamvu bakozwa muri site kugira ngo ari bwitabire ubukwe naho ngaho njyewe nashaka kugera nkubaza nti ko byavuzwe ko uyu Bishop Gafaranga yari afite urundi rugo aho ntibyaba ari iyo nkomoko ahubwo wenda abanyamakuru bakaba babigendeyemo wenda ari uburyo bwo gusekiriza ubukwe kugira ngo utaza no kugira kidobye ako kidobye yaba abantu baragiye mu murenge nimba baragiye ahubwo ndaza gushaka warababonye se ndaza gushaka gitifu maze nimba abantu basezeranye bashaka gitifu nde igihugu cyari cyo hano uwo ari we wese yabikubwiye kuri ibi ariko ubimukoresheje yaba ari amakosa yakwirukanwa mu kazi ako ntabwo nari nkazi wane anyway ubwo ngubwo ntacyo ahubwo icyo twibaza nibutse shaka ukuntu byagenda uko biri bugende turareba kuri momo noneho ubu bukwe impamvu y'uno mutekano cyane cyane ku ruhande rwa Gafaranga kuko uwo mucyo nakubwiye ni inshuti y'akadasohoka ya Bishop Gafaranga n'abandi bagabo bari bari kumwe muri iyi video abantu bagiye babonaho gatoya ni video yafashwe turi kujyima kanabo turi mu muhanda muri kaburimbo bati ibingibi bati natwe tubingibi nabo twari turi kumwe impamvu rero ubu bukwe bwahawe umutekano ukomeye cyane ni ubukwe urumva bajya bavuga ngo nabutaha butagezwe intorezo kinyarwanda ntabwo turamenya niba Bishop Gafaranga ubwo bivugwa ko yari umugore we kuko yari umugore we cyangwa barabyaranye gusa cyangwa ari kumuharabika ariko biri kuvugwa n'abantu benshi basa nk'aho barakaye abandi barakarira neti murava bati ni gute umukozi w'imana umukobwa ukunda imana unaririmba indirimbo zihumuriza imitima y'abantu ashobora kugwa mu mutego nk'uyu nguyu ugatuma afata umwanzuro wo gukora ubukwe azi neza ko hari umuntu cyangwa iyo yaba atabizi cyangwa yumva ko kandi ko kubyemeza yumva ko hari umuntu undi ku ruhande uwo muntu akunda babyaranye inshuro zirenze imwe ebyiri eshatu akumva ko we na uwo muntu babana nabonye abantu benshi bagenda bamera nk'aho batabyumva neza ariko niyo mahitamo yabo njyewe ntararenga sasa impamvu y'umutekano ni iyi ngiyi buretse gato kugira ngo umbwire impamvu kuri icyo kintu nubwo gishobora kuba cyaba cyateje wenda niyo mpamvu y'umutekano mwinshi kugira ngo wenda ataba
ibara uretse kuba gusa wenda yataye umugore mu mategeko ibindi bashobora kuba rwose behind ari ibintu bikomeye mubizi ko urumva nazindutse ndahagera sanga basaza na gore baza sanga decoration cyo kura yarangiye bari gukurwa sound wareba imumekira aho ngaho ukabona ko hari ukuntu iyo bara twagize ubukwe batubona hari courage abantu bafite sibyo ukabona uruhande rumwe niko rufitemo imbaraga urundi hari ubwirinze kuvuga amazina ngo ni uruhande byumva uburyo wabibonaga wabonaga hari uruhande ruri gushyiramo imbaraga kurusha ukabona hamwe hari for ahandi nago hari for mu buryo bwa buri financial mu buryo bw'amaboko mu buryo bw'ibitekerezo ibitekerezo na presence okay yabana uruhande wabonye rwitabiriye cyane n'uruhe urumva no 80 ku bajaji nako wabajaji ngute ubu wajaji nga 2000 kurusha ko wajaji nga 80 nani biragoye ubuse papa wawe abantu baziranye ni wangahe kubukwe ari gahuza imiryango ariko se uko ni gahuza imiryango rero impamvu yo mutekano abantu baketse ko umugore w'agafaranga uvuga mu itangazamakuru cyangwa kuvuga ngo aranyambaga abantu nago bamuzwa abamuzwa bakacisha makeya birinze ko yashobora guteza akaduruvayo mu bukwe bwa Bishop Gafaranga na Neti Murava cyo ni cyambere icyakabiri kwari ukugira ngo kwa kutumvikana kujya kuba mu bukwe abo bantu 80 aba ari abantu bataho ubukwe bari manageable sibyo kandi atari butume ubukwe bubiha no kubusakaza uko baba benshi niko kubusakaza bino cyangwa gatatu harimo gusakaza ayo majwi n'amashusho ibyabereye mu bukwe ariko igitangaje nabonye nabonye nk'abahungu bari bambaye Bishop Gafaranga bambarira kuri bariko yahari imbega ya sare yagomba kubera mu bukwe bariko kuri bariko umuntipe agakuramo agasigarana box kuri bariko wabonye umuntu wambariye Bishop Gafaranga niba uziri ya hotel ahagaze kuri bariko ari kwambara niba uziri ya hotel wabisubiramo niba uzi iriya hotel no, niba bitabaye kuki amashusho yari yafashwe bifuje kasibwa byashobora kugaragaza nabi kuki ayo mashusho bifuje kasibwa oya usanga ari briefing yahe ya ubu ngubu umuntu yasigatoye umve niho harimo uwo mucyo usigatoye urwikiye ku rwumve banza umbwire mucyo aho ngaho harimo naho ngaho mucyo harimo no kuvuga ngo ubu ngubu Nacha downtown ujye kwa hotel iwe we jaras cyangwa n'undi wari wese noneho nkavanamo telefone ariko ndi mu modoka ukavuga ngo uriya muntu atwaye amashusho yacu none se kubwa uko bwa Bishop Gafaranga umustari amakuru akaba yimanywe ukundi byari kugenda n'ukuhe kundi gute kuko urumva nacyari kwemeza abantu kuko bwabaye ndabona kagafutuka nakweretse nakangaka karimo nuko wenda kakatagaragara neza bariya nabantu bari kwambara bari bagiye kwambara Bishop Gafaranga nikimenyemenye abahungu bari bambaye imkenyero y'umukara n'amashati y'umweru niyo mufite azaso kabungu bamwe Bishop Gafaranga bari bambaye sibyo rero icyari gihari ni kimwe ubu bukwe amakuru yabwo n'ibyabera mu bukwe ntabwo bikwiye kujya hanze naba abanyamakuru nababwiye babutashye nk'inshuti za Bishop Gafaranga kuruta uko babutashye nk'abanyamakuru uburyo tutari bubone ahantu na hamwe agashusho karyoshye ariko iyi manda ntabwo yize ubu ninde wishimiye kujya mu rugo ari gutukwa ubone ati murava ku myaka y'20 n'ingahe cyangwa 30 n'ingahe niyo Bishop Gafaranga afite ubukure irenze 21 ko niyo umuntu yemerewe gushaka kubaka urugo no gushaka akubaka ubu bakwishimira kurekura amafoto na video byo kujya ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo batukwe
Oya ntago ari cyo babikora ubwo ndavuga nyine banyirize umbuga nkoranyambaga bo. Urizera neza udashidikaye ko nta no muri buze kubona access kuri izi video. Harimo twaganiriye arambira ati hari abantu bamwe na bamwe bazi ko abantu nakabakora makosa nyuma yaho agakoresha platform bafite bakonyoka gatagatifuza bakongera bagatagatifuza abo bantu kandi abizi neza ko hejuru y'imyambaro yera bambaye bambariyeho iki imyambaro yanduye ubuze ibintu bikomeye bwo twagarira rwose ambwira ibi bintu amingero cyane cyane z'abakozi b'Imana batagatifuzwa n'ibintu bimwe na bimwe cyangwa n'ibinyamakuru bimwe na bimwe cyangwa imiyoboro nsakazamakuru bonavuga shene za YouTube na Instagram na Facebook na za Twitter bagatagatifuzwa nabo bantu kandi babizi neza ko imyambaro bambaye y'umweru inyuma yayo bambaye ibigunira iminota 33 bamaze mu kazu niyo yaguzajije ko nabimenye ko ngo banabafunze ariko umuntu araje bazi subize se ubundi ko tari wabimbwiye wari wabimije mwafunzwe hakanya gato yego cyangwa hoye nibyo byifuzo byawo ko dufunga abantu bari bafashe amashusho muri ubwo bukwe Ganeti Murava na Bishop Kafaranga ari umuntu wabwiye ngo uranga kuza se ubundi tugushatse twakubura ndamubwirana nawe ngushatse nabo nakubura waje urambwira ngo nifuza ku bukwe bwanyu tufata amashusho bwira ni we kose ni byiza nabo ndibwo yafata urangije utinjye mu kazu ndajya mu kazu kumara iki unjanye mu bukwe papa ibe mu kazu musaza atashye ubukwe muri kajo none mu mugo twari turi kumwe none se abetse gato akazu bashyiragamo na kaba security ndabi oya duyishusho yakubana wikwijijisha akazu rakaze n'umutekano nyine tubwire uko kameze nakazu kari he umuruzira Paris nyine oya bamubwire wewe wifati uvuga ngo turi kugukinira kugahinda ngo kubibazo wagize urugendo wakoze urumva ariko turi kuganira sibyo si bose bambwiye kutuganire bambwiye kutuganire nta kibazo ngiyewe nzi anga turi nanye ntago ndi butahe namaguru none se urabona ari hafi urumva nanye naje numvise amakuru sinirwa mpagira ariko wowe byibuze wahageze icyo mubaza kwambuka nza nyabaro kugine waye yambuze icyo mubaza ko nyabaro ngo ni nanini he mu majyepfo n'ubasirazo eh winjijisha w'inyobye icyo nshaka kubaza akazu duhishusho y'akazu ji mwasabwe kujyamo nyuma yo gufata amashusho aka kazu wikanjyanamo eh kuko byagezaho abagabo batanu ku basore rara nako ndi umusore ashaka ngo ndi n'umusore pe ariko rara nako ndi umugirigire haba abasore n'imigirigire uretse gato nkubaza nabonye Crema yarahari DC ariko byibuze we yarari mu gatwikiriye DC Crema yahageze ahita katasubirayo yahageze amariste ari kuri reception niba uziri ya hotel kugira ngo yinjiremo kugira ngo ujye ubona amafoto y'abamisi bajyayo uca kuba sekirinda ahabona ndahaza ukababaza kuri reception ubukwe bwari bwabereye kuri floor ya kane na floor ya gatatu ariho umukobwa ari kwambarira aricyo cyumba yafashe nyine cyo gukoreramo makeup n'ibiki n'ibiki byose nawe na makufu mu kazu nanjye n'ibikapu byanjye n'inkuru nahakoreye mvuga ngo ubukwe bwatashye sinzi cyayiriye nayo wari wayikoze rero ubonaga ko bo nyine umutekano rukajijwe ariko amazina aba bantu bafite n'ubwitabire buhari bugasiga inkomanga ku mitima y'abantu bamenye iby'ubu bukwe n'abageze aho bwabereye kuko usibye kuba ari amahitamo y'abantu
covid yaragabanutse ntago bakibwira abantu ngo mwipimisha umunsi ku munsi oya ibyo biveho ndabizi ugiye kuvuga ngo abantu bari bake ariko no uburenganzira ni namahitamo yabanyira ubukwe yego kuba bavuga bakitwebwe urazana abantu 30 nzane 30 abavumba veni ubukwe butaye none se nakano washira ubwo nyine urumva nge nakubwiye ni ibi bintu uko byamera kose biri related na background z'aba bantu urumva urushuko byaba ngo itangazamakuru uri itangazamakuru nyine ba aho abantu bahise bari peza muri mu gukumira abantu bandi itangazamakuru kuri kumira byaborohiye ubundi hashobora kuza n'umuntu wigize incuti twavuze ko ari kuza uyifite ariko ubundi usengye n'ibyo iyo karurwenya eh navuze ko ubundi ndiwe kanyama yayo bakameraman bose bose batirishira mu muriro ujya gucomeka nibikoresho byagenewe kubiba bagakora akazi ariko nkabona amashuri Rero nanubu ngubu abantu kwibaza abantu bazi uyu mugabo bari abakuzi neza muri kano kazi bari kwiyumvisha gahinda afite ko kubura no mashusho nababaye imana abantu bafuye uko bwa sarasanyu turanezerwa turishima turafirima arigenje mu gufirima wafirimye bwije cyakora natinye eh uzu gufungirwa mu bukwe iyo senari karuko nyine umuntu ihagararaho oya dore ikintu gihari buriya hari ubwo umuntu agusubiza ziga wenda avuga ati umwana wanje undi muntu atazabibona sister cyangwa mama ariko uri hari ikintu uri kwakumbwira kandi cyababayeho gikazi amarira nayabuze ayo ni washaka kurira barira ba no ariko ndi kuba nyine bikabibitwenge tu yamara kubibitwenge kumva nyine nakindi wakora gusa uko nabonye ubukwe bwa bishop gafaranga bo ubukwe buteguye mine ku rwego rwabwo ikindi ni ubukwe urumva n'ubundi rwo rwa babiri na mpamvu yuko ari umugore ari n'umugabo ibibazo byabo byahahise no muri passe yabo babijyana mu rugo rwabo kuba umugore yakwemera umugabo w'abana batatu ataye umugore n'abana batatu n'uburenganzira nyine ubwo yiteguye kwinjira mu rugo uko nguko kandi izo nyozi zijya zibaho nyinshi cyane nase nabonye umuvandimwe twaganirije bose ntizubakwa nabonye umuvandimwe waganirije ejo bundi avuga ngo umugore namukoye ejo bundi none ibyo rwose bibaho no kuba umugore w'umurokore w'umukristo byagwa mu cyaha gakunda umugabo w'abandi ubwo nyine agakiza ke nyine agakiza ke afite ukuntu akizwa afite ukuntu yumva ibintu afite ukuntu afata ibintu ntabwo twajya ngo tubatere amabuye ariko nanone ubukwe bw'abantu babana n'abanyamakuru twirirwa tugongana umunsi ku munsi dukenerana biragoye ko basuta ndavuga ngo nimuze munafate dekorasiyo mvuga ko ubukwe bwabaye ubundi mutahe ariko se ibyo ngibyo nakubwiye ni uburenganzira bwabo 100% uzi ko muzatuma tudakora ubukwe kubera gutinya ko muzadushyira kuri YouTube abonye navuga ngo ya twi tugeze kunyoherereza ngo ibintu byagezwe amakuru yose ni amakuru eh ari n'umuntu ushaka kubwira atari ko se ubukwe ko ari ibintu by'umuntu ku giti cye nubwo koko murajya kubifirima nk'abandi umuntu ufite iyihe profile profile ya bishop muri bishop w'umukomediye nyine profile ya bishop gafaranga kadufate gafaranga profile ya mustar none se wabaye mustari ngo ubustari bwawe bugume mu nzu ariko ugira aho ugarukiriza ntabwo ubustari bwawe butegetswe ntabwo bivuga ibyacu byose biri ku gasozi mugani wa bulldog ahubwo se bitabaye ku gasozi byabahe ndabizi uko baravuga ko wamamara niko privacy igabanyuka si byose ariko ushoboye kwikipinga ntabwo bibaho ubwo nayo wenda hajya azakugeraho nyuma nka ya wa mu nyamakuru w'umushuti wacu umurare giye footage zizaza pya zizana oya sinagiye kuzimaza iki nacyo pe
ntagihari umubandiye kawugire nitwaje kishiganiye byo kwa buganga uri kutarwaye barari ari nahamutse ahamutse mwana uko kuno wabaye imbeho wagize ntago nkuzi gutye uzikubona abagabo batanu unatinye bimworokoro unatinye badafite imuzankano iyariyo yose yaba yuko ari abakozi ba hoteli sije kuba bambaye amakote banatebeje nanye natebeje abandi bambaye kamambiri masayi inambaye inkweto zifunze rwose yaguri kuzibona ingozi abantu batanu wari wateguye batatu hano abandi batatu hano n'abandi babiri hano ati bimeze bite bagakoresha ingufu na ngufu twakoresheje bageze aho babwira abasekirite kugira ngo bikubuke bwari bukomeye izo kugira abasekirite wo kuri iyo hoteli twese kwishyira mu majwi cyane noneho barabwira ngo umuntu uri buze afite kamera wese nimo mwemere uko yinjira muri iyo hoteli niyo yabaje muri restora cyangwa indi serivisi iyariyo yose by'umwihariko uriya musore wambaye ishati ya move n'ipantaro y'umukara inkweto z'ingozi ariko ushobora kubona wari wakutse nagara gukuka urumva umuntu yazindutse ahagera kare abona situasiyo atangira gupanga ikibuga ati ubu ngubu ndaca muri esanseri fata ifoto ya neti murava uku nguku uziko niyi foto bari kuyifata kwa kuri ngo bishop gafaranga ngo amaze guhabwa umugore we yego kugukubita bishop ahaha cyangwa bamwambariye iki kiva kijya aya none niba coordinateur w'ubukwe aya yarwana yarwanye nandi simubwiye coordinateur w'ubukwe bwa gafaranga mwarwanye kurwana ndabwo gusobanura uko nguko niba umuntu numva ukwe ngo uratangira aho yamubwire ngo ubukwe bwa bishop gafaranga nawe mwemeye gufatamo amashusho n'amafoto ati muvaha ukahava ukajya mu kindi cyumba cyangwa ukajya muri resitora ati nahangaha muhave ukamanuka ukajya kuri pisine nahangaha muhave ukamanuka ukajya kuri bar nahangaha muhave sumva atari ukurwana umuntu umusubije ubukwe ko numvaga ari bwa gikristo ko numva bwajemo amahane uwo muntu umusubije mu by'ukuri umaze uko nguko ntanarwana n'impamvu habayeho izo procedure zo kugira ngo abantu batanu ngo baze numva babonye abanyamakuru bazindutse bibajije ngo nta kintu abantu batahanye kandi mu by'ukuri nta na kimwe twe dufite nyine icyo nkubaza ni kimwe ubukwe ko numva ari bwa gikristo umuramyi umuntu ugize umuntu ukora comedy ariko nubundi zubakiye ku bintu byo kwavuze ngo motivation speaker niko niyo ntuzo bamuhaye kurumva bwabaye so urumva na gafaranga ashobora kwifuza ko ubukwe abantu baza kubufata rwose ariyo mpamvu navuze ngo hari abantu babiri bo kubara inkuru y'ubukwe bwa bishop gafaranga kuruta undi uwo ari we wese yumva ariko ashobora yumvaga rwose uko abantu baza bakamufirima nta kibazo ariko abakurikiye izi nkuru zose ku invitation zatunguye abantu ukuntu harimo ibibazo nazi disclaimer yasobanura wenda kurusha abandi bari bo bose byo kuvuga ngo niwe mukobwa wenyine wabo wabyaye byagenze uku nguku nuku nguku nuku nguku nuku nguku ukabona ko noneho abagaragiye ubwo bukwe bo bwabo aribo bafite ibibazo kuruta ba nyiri ubukwe kuko nyiri ubukwe nakubwiye ngo hari ibitangazamakuru cyangwa imiyoboro y'amakuru cyane cyane iri dijitali itagatifuza abantu runaka kandi babizi neza ko wenda banduye n'ubundi kuba abo iyo miyoboro cyangwa izo nsakazamakuru zacishaho ayo makuru kugira ngo batagatifuzwe bishoboke ko bagira byo babyifuza urumva niba ufashe urubuga rw'uko umuntu byagenze uko akakwereka ko icyo kibazo nta cyabaye cyangwa afite na platform anyuzaho yitagatifuze none reka nsoze
ukwe bw'abandi reka tuhinira hanga guhora na komeje ahubwo reka nkwereke reka nkwereke uva mubwire ngiyewe nsubiye mu murwa wowe wigize cash umano urafata reception hafe sibyo reception bara banezerewe ndi ba manzu ndi ndarumi kwa cyane cyane ame hafe ndi nore cyane ndi nore cyane tamusuje rutijowe aba ndi yamarere rero injira muri hoteli urumva izi miliyoni ngendana ushaka nzaze push ubusa kose murafata content mutarana twere bishobora mutwere kuba muzi ariko kumutwerera aga arikugeza kuri nkubwo kuyisa amaze gukoresha amafaranga ngayo kuva mu gitondo hari modoka giruzi eh ubwo isanse nta irimo oyi irimo bwira motari ngo mota tuve Nyabugogo tugere Nyanza ya Kicukiro ni bitatu oya ntake kagezaho wagira Nyanza ya Kicukiro kagezaho nagukomereza yabigiye muri karikire biba bibi ndagushimiye reka niki wabwira abantu wenda nk'umuntu wageze mu bukwe nk'umuntu waruhari urasohotse turabonana ngiye ku giti cyanjye turaganira n'abantu bakudukurikiye bakurikira nyine ku bintu byabagendekeye ariko hari icyo wavuga dusoza kimwe ubone ngiye nkikomereza urabona ko nkuye ahantu ndi kwitamirira hari abantu bafite ibintu by'inyama cyane uko byo twukajyana kwa Salo ni hano hikirega kwa Salo kugende ni mande y'umujyo wa kwaza impamvu wa 10 tuzajya mu ijuru kureba Mesia eh urakoze mana ho wansize seka mubiye ni utagiye kuririmba uyu makorasi reka bushi ibintu biheruka handi hano oya have ugushimira mana ndose kiri ko narakivuga eh ubukwe bwiza kuri bishop gafranga n'umugore we okay wese gato yariko kindi cya kabiri bavandimwe twagonganye ukifuza ko twajya mu kazi ko nibikoresho byacu twabiba mana baho mugisha kindi kindi kudasuhuza umukameraman w'inyarwanda se siko umuhungu yarize umu abantu barajya kudusagarira n'ibaza bagabo batanu ku bantu babiri